Meine Stimme. Halleluja. Turahera ku mugani Umwami Yesu yaciye mbere yuko turi butangire. Ubushize muribuka ko wa gatatu twavuze ku byerekeye Umwuka Wera, umurimo akora mu bigeragezo by'Umukristo. Umwuka Wera mu bigeragezo by'Umukristo akora iki? Ntabwo twamwakiriye gusa ngo aturinde kugeza kuri wa munsi ugaruka kwa Yesu Kristo. Ntabwo tumwakira gusa kugira ngo atuyobore mu kuri kose cyangwa atwibutse ibyo umwami yavuze cyangwa atuyishyurire ibyenda kubaho cyangwa ngo yemeze ab'isi icyaha gukiranuka n'amateka. Ahubwo twabonye ko no mu ntambara z'Umukristo Umwuka Wera azirimo. Amen. Muze turareba rero, ese intambara z'Umukristo azinesha ate? Ko twabonye ko Umwuka Wera role ye, umurimo we abana n'Umukristo mu byo agenda anyuramo bimugerageza bimurwanya kugira ngo ntabe mu bushake bw'Imana. Hanyuma se intambara z'Umukristo azinesha gute? Nibyo turi burebe. Ariko mbere yabyo tugira turebe umugani Yesu Kristo yaciye, kuko n'umugani uyu munsi abantu benshi bitwa Abakristo bakwiye kuwutekerezaho kenshi. Ni ibintu tukwiye kwibazaho cyane. Uyu mugani wa Yesu Kristo yibwiye abitwa ko tumuzigaho agakiza, tumuzigaho kujya mu ijuru, tukwiye gutekereza cyane. Ari ijambo rimwe arangirizaho kuri uyu mugani ari ryo risobanura icyo yaciriye uwo mugani abantu. Ubutumwa bwiza bwaruka ibice 12 umurongo wa 13 tugeze kuri 21. 13. Nuko umuntu umwe wo muri iryo teraniro aramubwira ati: Mwigisha, bwira mwene data tugabane umwandu. Nawe aramusubiza ati: Wa mugabo we, ninde wanshyiriyeho kuba umucamanza wanyu cyangwa ngo ngabanye ibyanyu? Arababwira ati: Mwitonde kandi mwirinde kwifuza kose, kuko ubugingo bw'umuntu butava mu bwinshi bw'ibintu bye. Nuko abacira umugani ati: Hariho umukungu wari ufite imirima irumbuka cyane. Nuko aribaza mu mutima we ati: Ndagira nte ko ntafite aho mpunika imyaka yanjye? Aribwira ati: Ndabigenza ntya, ndasenya urugarama rwanjye nubake urundi runini, abe arimo mpunika imyaka yanjye yose n'ibintu byanjye. Nibwo nzabwira umutima wanjye nti: Mutima, ufite ibintu byinshi bibikiwe imyaka myinshi, ngaho ruhuka urye unywe unezerwe. Ariko Imana iramubwira iti: Wa mupfu we, muri iri joro uranyagwa ubugingo bwawe, ibyo ubitse bizaba ibyande. Niko umuntu wirundaniriza ubutunzi amera atari umutunzi mu by'Imana. Amen. Uyu mugani murawumva? Ijambo nyamukuru ni iri: kutaba umutunzi mu by'Imana. Iyo niyo ntego y'uyu mugani wa Yesu Kristo. Il en est ainsi de celui qui amasse des trésors pour lui-même,
et qui n'est pas riche pour Dieu. On peut être riche pour lui-même et être pauvre pour Dieu. Je vais kuba umukire giti cyawe ariko ntubu umukire mu mana. Kubera iki umugani abakristo bakiye kusubiramo kenshi? Murumva aho umugani waturutse? Yesu ari warigisha, hanyuma umuntu umwe mu bantu bari baramumva aravuga ngo mwigisha, ubwire umuvandimwe wanjye kugira ngo nanjye ampe ku murage. Dis à mon frère de partager avec moi notre héritage. Ubwira umuvandimwe wanjye nanjye ampe ku murage wacu. Urabona umwami rero aravuga iby'ubutunzi bw'ubwami, aravuga iby'ubwami. Na wundi nubwo ari mu bandi bose bari barumva, umutima we ntabwo uri mu by'ubwami. We ahubwo arahugira ngo abwire umwami akoreshe position afite, influence afite muri societe, kugira ngo iyo influence ye itume ategeka uwo muvandimwe kugira ngo basangire umugabane wabo na wa muhu munani ku murage. Yesu niho yahise avuga ati, wa mugabo we, ninde yashize kuba umucamanza w'ibyanyu? Hanyuma aravuga ati, mwirinde kwifuza kose, mwirinde irari ryose, kuko ubutunzi bw'umuntu budaturuka ku bwinshi bw'ibintu afite. Kuko ubugingo bw'umuntu budaturuka ku bwinshi bw'ibintu afite. Noneho abakire wa mugani rero, ko ari umugabo w'umukungu yari afite imirima myinshi minini yera cyane. Ni ukuvuga ngo muri icyo gihe rero ubukungu babupimiraga ku butaka buhingwa no ku matungo amasho umuntu afite. Uyu munsi ni ubwinshi bw'amafaranga, sibyo? Uriya afite amafaranga menshi. Ariko icyo gihe umukire, umukungu, bamureberaga ku buso bw'ubutaka afite bwera n'amasho afite. Uwo niwe bitaga umukungu. Mwa mugihe cya Yesu rero uyu mugabo yari umukungu mu by'isi. Hanyuma ngo aravuga ati rero, ndabona ibigega byanjye aho mpunika imyaka ntabwo akijyanye n'umusaruro, kuko umusaruro ni mwinshi cyane. Ajya bavuze ngo n'ibigarama donc aho le grenier, aho babika ibyo basaruye imyaka, aho mbika imyaka yanjye ni hato. Ati rero nkwiye kwagura ibigega, kwagura kugira ngo iyi myaka yose yambanye myinshi mbone aho nyihunika. Ngo hanyuma ngo nimara kwagura ibigega bizajyamo imyaka yanjye, nzabwira umutima wanjye nezerwa, himbarwa, kuko ufite ibizagutunga imyaka yawe yose yo kubaho. Yesu yatavuga ati, murumva tariki Imana yamubwiye muri iryo joro yabwiye umutima we gutyo ngo wamupfapfa we, ngo iri joro nyine ubugingo bwawe urabwakwa. Ubwo bugingo nyine buwavuze ngo bunezerwe, ngo bwishime, buhimbarwe, ko bufite ibizabutunga imyaka myinshi cyane, ngo ubwo bugingo nyine ndabuhamagaye. Mu ijambo rimwe Imana iravuga ngo iri joro urapfa. None Yesu aravuga ngo nimwumve iby'uwo mupfapfa, ibyo yibwiye ngo niko bizamera. Iri jambo rero c'est ça en fait la morale de l'histoire. Aha niho habamo isomo y'uyu mugani.
kuri 21 ngo nimwumve ibyo ibyo umugabo yavuze sibyo ngo niko bizamera ku muntu wese yirundaniriza ubutunzi ku gitike musurinye ku gitike ariko ntabe umutunzi mu by'Imana. Uyu munsi ubajije ikibazo kiri kuri 21 Luka 12:21 nubaze ikibazo ku bantu bose mu matorero y'Imana ku isi abakristu ubabaze ati se ubutunzi bwawe mu Mana bungana gute ubutunzi bwawe mu Mana bungana gute bamwe bazakanura amaso bazavuga ngo c'est une question bizarre bazakanura amaso ubyo kibazo ntago ari benshi bakibaza ese utunze gute mu Mana ubutunzi bwawe bungana gute mu Mana kine kibazo kingenzi cyane umuntu wese wize Imana muri Kristo Yesu akabazi ku Bibiliya yose kuva mu gitabo cy'itangiriro kugeza mu ijambo kuva mu ijambo rya mbere y'igitabo cy'itangiriro mbere na mbere Imana Imana irarema ndabona ni ijambo rya nyuma rya Yohana Bibiliya yose akizera ko ari ijambo ry'Imana akabazi ko agakiza nta wundi kabonerwamo atari muri Kristo Yesu ko nari ndi zina abana b'abantu bahawe kwizwamo nkuko byakozwe n'intumwa 4:12 atubwira atari izina rya Yesu Kristo anyuma wamubaza ngo ese iri jambo rya Luka 12:21 urivuga wiki ko ari ijambo ry'umwami ry'ukuri ngo niko bizamera ku muntu yirundaniriza ubutunzi ku giti cye ariko ntabe umutunzi mu Mana ese ku umutunzi w'Imana bisobanura iki ikibazo giyamagara ikindi la question appelle toujours des sous-questions kibazo giyamagara tundi tubazo tugishamikiyeho ese ubutunzi bwa mu Mana bungana gute wowe wizera kindi kibazo sous-question akabazo gakomoka kuri icyo ese gutunga mu Mana no kuvuga iki gutunga mu Mana ntabwo ari amagambo menshi yakoreshwa mu kubisobanura gutunga mu Mana nugutunga imirimo myinshi iva mu gukiranuka ngugutunzi bwo mu Mana gutunga mu Mana nugutunga imirimo myinshi iva mu gukiranuka araza kuza rero in deuxième sous-question araza kuvuka akandi kabazo ka kabiri gashamikiye kuri cyagende cy'ambere ese imirimo iva mu gukiranuka ni imirimo imeze gute imirimo iva mu gukiranuka ni imirimo yose iva mu gushira mu bikorwa buri jambo ryose Imana yahumetse imirimo iva mu gukiranuka ni imirimo yose iva mu gushira mu bikorwa buri jambo ryose Imana yahumetse bivuga ngo buri jambo ryose riri muri Bibiliya iyo rero ibyo bibazo bibajije umuntu uzasanga benshi nabakene mu Mana bamwe ndetse nabakene nyakujya mu Mana iyo rero birateye ikibazo gikomeye mbere yuko Imana ivuga umwana w'Imana wese w'ukuri akwiye gutangira kwipima mu minzani y'imirimo yo gukiranuka umuntu wese yitwa umwana w'Imana akwiye gutangira gupima mu munzani imirimo yo gukiranuka yaba afite kitonderwa
kirazira kwishuka kihumuriza ugashakisha indi teoloji ya guhumuriza kuko nta teoloji izaza irenze ijambo Imana yavuze teoloji nubundi wisanzwe ubisobanuro ngo nubwenge bwo kwiga iby'Imana theos kuvuga Imana logos no kuvuga raison jambo science logos tuifate muri sense muri sono byayo byubwenge hanyuma theos imana ubwenge umuntu akoresha mu kwiga iby'Imana donc la science des choses de Dieu nubwo ibintu by'Imana idashobora gusingirwa na science ariko mu mvugo ya kimuntu ntabwo rero ukwiye kwihumuriza imbere icyo kibazo kiri muri Luka 12:21 ngo niko bizamera ku muntu wese wirundaniza ubutunzi bwitike ariko atari umutunzi mu by'Imana kibazo ni kingutu nukwiye gusinzira mwana w'Imana utaragisubiza kandi ugisubize mbere y'Imana yawe irondora imitima ikamenya ikigambira ugisubize en âme et conscience ugisubize n'umutima nama muzima kubera iki nubwo impanda yatinda kuvuga urupfu ntabwo ruguteguza urupfu tugendana narwo rushobora kuza umwanya we wose kandi iki kibazo ukagifatanya n'ijambo rivuga ngo umuntu yabikiwe gupfa rimwe hanyuma akaza urubanza nyuma y'urupfu ntacyuhindura après ta mort tu ne changes rien sur ton sort ntacyuhindura nibyo ukwiye kubimenya ntarande bufitane n'urupfu ngo ruzaza muri 2030 saa yine za mu gitondo ikada ushobora kuryama ntukanguke ushobora gusitara ntuhaguruke ushobora gukorora bikaba ari bya nyuma rero urupfu ntago rwa gahunda nubwo Imana yatinda urupfu rushobora kuza umwanya utazi Bizimana rero ukwiye kwibaza icyo kibazo nimba warizeye Imana nzima kabuzi ku ijuru ririho kabuzi kuri umugenzi ujya mu ijuru ni wibaza icyo kibazo cyatumye muri uwo mugani umwami wacu yita uyo mukungu umupfapfa ese utunze mu mana bingana gute icyo nicyo kibazo très important utunze mu mana bigenze gute bingana gute ugeranije n'ubutunzi bwawe ku giti cyawe wowe mu mana utunze ibingana gute ça c'est très important utunze ibingana gute imirimo yawe ukiranuka ingana gute ese buri jambo ryose wamenye muri Bibiliya ugezaye kurishyira mu bikorwa rero ntiwuhumurize mujye amafuti ntushakishe yindi teoloji isimbura ijambo ry'Imana the word of God is clear is pretty clear ijambo ry'Imana rirasobanutse amen haleluya dufate iminota itanu tutegereje kuri aya magambo mutegereze kuri uyu mugani ni le somo rare Yesu yazanye ni iri somo yashoje uyu mugani Luka 12:21 mwese fate iminota itanu hanyuma isuzume mundorerwamo iri jambo